Witwa nde? Ange. Ega. Ndabona uri mu kazi. Ega. Eh. Ubyo rese uburi gusekirita unaririmba? Yeah, ni my talent and my passion. Garirimba twumve. Ngiye kuririmba iri ya Hello ya Beyonce. Okay. Remember those halls of bed, baby, then trembling down. They even then put up a fight, they even then make the sound. I found a way I let you in, but I never really held down. Standing in love with your hello, I got on my hands now. It's struck up in a way, every little heart that break, you see that it's time to take care. And I'm never gonna shut to her. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need anymore. Is it written all over your face? Baby, I can see your halo. Pray it won't fit, I see your halo, halo. I can see your halo, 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 halo. I can see your halo, halo. Hit me till you the sun, burning through my dark night. You're the one that I need to find. Think I'm addicted to feel like, yeah. Yeah, yeah, yego, yego. Eh, ngo witwa nde? Nitwa Ange Ingabire. Imbaraga zawe, oi, teka mana yanje, situmye nongera kuvoma ku iriba ry'amashinge. Narize yarashyizemo nize combination ya y'indimi n'ubuvanganzo yego ngira amanota 52 yego umwaka ukurikiyeho 2021 bavuga ko batari bwakira abantu barangije imbere ya 2020 kandi murangije 2019 nyine bituma nakomeza kwiga bama ishuri na faculty ariko ntago bama scholarship yo ego rero nibwo nabuze icyo gukora nyine tanisanga nyine muri kare ya kazi nkora urukundo wabaye rumara kwifuza kandi se nicuza je te promets mon bébé to satisfy you for life. Mwe mukoresha imbuga nkoranyambaga muri Samsung 250 twabashyize igorora do buri munsi turi gutanga gigabyte 5 za internet ya Mango 4G kubuntu aha ni ku 10 bambere badufollowinze kuri Twitter, Instagram, TikTok ndetse na YouTube channel yacu hose ni Samsung 250 i Rwanda akarusho kubakurikirwa n'abarenze 1000 kuri konti zabo bwita aho turakuba kabiri tuguye gigabyte 10 ikitonderwa uratwandikira kuri Instagram yacu utwereke ko dufollowinze aho hose icya kabiri uratwemerera kugaragaza kumbaga nkoranyambaga za Samsung 250 ku iyo internet twayiguhaye igihe cyose wayitsindiye ku bindi bisobanuro watwandikira kuri izo mbuga nkoranyambaga cyangwa se ukaduhamagara kuri 0788 31 38 91. Ndizera ko muri amahoro aho muri hose nitwa Irene Murindahabi kasha makokero cyangwa se Mordecai welcome to my empire aho muri hose mbifuriza kugira ibihe byiza mba ndi kurono mu rero ni cyamamare kinsanze nyuma yuko mubonye aka video kabaye akasa mutwe ku mbuga nkoranyambaga ubu ngubu namuzanye Ange meze neza cyane makuru yawe se makuru ni meza kwishimye cyane ya nishimye cyane kuko nahoze ndota kuba nazanga kuri my empire that's why nyine nishimye that's why wishimye nzi kuri buzu wambaye umwenda w'akazi
Nago byoroshye nago nago byakunda nago babyemera. Nago bayobozi babyemera. Yego. Amakuru yawe se? Amakuru ni meza. Ndashimira Imana. Nabantu. Ya ibintu byose bimeze neza. Baba rero banze ufata ikintu kitwa igihunga ugitereke hasi. Sibyo? Yego. He? Numara kugitereka hasi. Twiganirire neza tuganirize abanyarwanda mukatunacishamo tujye turirimba abantu bakubone bakira impano yawe kuko abenshi abasaga 2,200 bamaze gukomanta bagaragaza ko bagukunze uririmba neza. Ndabashimiye cyane. Yego. Yeah. Meze neza? Meze neza cyane. Hantu hose ntari? Hari bikabisa. Eh, okay. Ugiye gukora kano kantu ro koroshye. Karoroshye humura. Ugiye kwinjiza umwuka mu imbere. Nurangiza ndakubwira igihe usohorera. Banze ugiye kutugiye kubara gatatu umwuka winjize. Ninkubwira ngo ntare biusohore ubone ko usohora. Tugende. Mwinshi. Rimwe kabiri gatatu. Ngaho usohore. Urumva ko stress zize zishira. Sawa. Harya ngo witwa? Nitwa Ingabire Ange. Ingabire Ange. Twahuye nje mu kazi bisanzwe ngenda ninje muri hotel aho ukorera ku muryango. Uranya approaching urambwira uti nyamara mfite impano. Ngira ngo ni bya bindi bakunda kumbwira. Uransaka umaze kunsaka ndanigendera. Ngarutse mbona wajya no kwiremba basohokera. Ngira byaje gutundi kugira ngo vugute cha ayo byigira iyo muhungu turabonana. Eh murakoze. Kuno byaje. Nago ubundi nari nakoreye hariya. Nuko byahuriranye navuga sinzi nyine ni Imana yabikoze. Yego. Nago nari nakoreye hariya. Byabaye ngombwa ko hari umuntu ari nka Valenze yaragiye gufata icyayi. Yego. Cyane mugoroba. Bihuza nuko mwari muje. Ndavuga ni ariko se kubeho hantu haza abastar benshi kandi ihe nari umuntu nahoraga nifuza kuba nahura nawe. Yego. Ngamubwira ko mfite impano. Kubera iki why not ubu ngubu ntabimubwira hamufatira na kamahirwa za rimwe mu buzima. Yego. Kuki ntabimubwira? Nibwo nabibabwiraga mbona. Ni ukuvuga ngo kuri ra gate wampagarikiyeho. Ntabwo mu byukuri ari wukorera. Naga ariho nari nakoreye uriya munsi. Tujya tuhakorera ariko nagura uriya munsi ariho nari nakoreye. Wari wakoreye ahandi hatari hariya. Hariya wansanze bwa nyuma usohotse. Yego. Niho nari nakoreye. Ubundi ni wari wakoreye? Yego. Noneho ujya gufasha umugenzi wawe wari ugiye gufata akantu ko kurya. Yego. Mba ndaje. Ehe. Uravuga utufateye nawe fata igihehero. Ndibuka ko nyine mwambwiye nyine byasaga nk'aho nyine wenda mushobora kuba narabonaga ko ari joke cyangwa se ndi kwikinira. Yego. Mu by'ukuri nari ngomeje. Nyine uburyo ki mwansubijemo nitekerejeho yenda avuga ni se ikosa ni irihe nyine. Mbivuze nabi cyangwa se arimo arabona ko nikinira. Hari bagenzi banjye dukorana baraje barambwira Anje dorire ni kutamubwiye. Ndavuga ni namubwiye. Njya gusubije gute? Ndavuga ni nyine yambwiye. Nyine ya just nta kintu kirenze yabivuzeho. Oya bivuga uko nakubwiye. Ni isi kuri kubihisha. Naraje ndabwira ije ne mfite impano yo kuririmba. Murambwira ngo urona ifite bwo. Ugasiye umuntu uvuze gutya ushatse kuvuga iki. Noneho ndangije kubacekinga ndababwira ngo nyamara ndi seriye. Uransubiza ngo ndabona utari seriye ahubwo uri seriyeze. Mbese uri seriye kandi uri umugore. Ya nyine nahise mvuga ni murakoze kumusora. Muhita mumbwira ngo ngaho mfungurira. Nyine ndafungura. Nsigara mbitekerezaho nyine. Ndavuga ni why not ambwiye kuriya. Se. Abonye wa mugandi ntari seriyezera nkuko abimbwiye. Bagenzi banjye nibo bambwiraga ati nyine wowe unagaruka ugende umwegere umubwire uri seriously urebe ko hari icyavamo. Ubwo nazaga nyine mugiye gusohoka ndavuga ni ntago musohoka ntabanje kubavugisha uko byamera kose. Kuko ninjye ufite remote ninjye uri bufungure ngomba kunyumva. Avuga uti urumva nge narinjiye. Nk'ibisanzwe uyu muntu bageze ku mahoteli babizi muri Kigali abasekirite basabwa kubasaka zimya imodoka mukareba muri imbere aho bafunga babika ibintu n'imbere inyuma muri butu mu ntebe hose
ni protocole abantu bamenyereye ariko mu kunsaka ukaje umbwira ngo ufite impano yego kine nenze kare impano yo gusaka avuga nti bigaragara na ifite pe ahubwo amwe gufite impano yo kuririmba byibuke yego arambwiye ngo irene mfite impano ndavuga niko yifite Ndio. Ese samwe ngo aramwe ngo mfite impano. Kengira ngo niyo gusaka. Ko mbanye ko nuri kunchakaza, byumva nura yifite pe. Uno ugeze inyuma uri gusaka mu ntebe z'inyuma uravuga ngo nyamara ndi seriye. Nibuka ko namuhu namukobwa ujye baseriye. Navuga nti wapi nago uri seriye wowe uri seriyeze. Yego. Bandigendeye. Wese uvuga uta anciye amazi? Eh nabitekereje. Ntabwo ngese umuntu yakira abantu bameze bate. Kubera iki yambwiye kuriya? Yego. Nta hantu tuziranye. Waye nyire mbyibazaho. Ndababara cyane ariko. Yo. Ariko Imana yari ifite ubundi buryo bw'ubugenzi. Ubwo ninjira muri hoteli njya mu byo nari ngiyemo sinamutsinzemo. Yego. Mita nsohoka. Nsanga wagiye kwindi gate basohokeraho noneho. Yego. Hari nibwo nahise mfata umwanzuro ndavuga ni bwa nyuma na nyuma ngiye kumubwira nabyanga ndahita menya ko kuririmba atari ibyanjye nyine ngo ndahita ndeka umuziki yego nibwo nababwiraga nyine genda nawe mwaratekereje muravuga ati yenda reka uyu mwana mwumve kare yambwiye rero kandi ubu noneho numva icyo ashaka kumbwira nibwo mwanteze amatwi muranyumva kandi mwese cyane mwarakoze mwarakoze God bless you man wamugisha mwarakoze cyane uraririmbye mba ndakurikodinze ku ka video yego ngashyira kuri Instagram nta nubwo byatwaye isaha ngira ngo mu kazi byahise bigenda gute kuko byankirenga marembo hashize umuntu amike yanda postinga kuri Instagram yanjye hari umushoferi ukorera hari iwacu yaraje akibibona nawe abona ni ibintu birenze kuri we ahita mpamagara kiri mu muhanda ngo anje ngo ngwino nkwereke numva arayifunguye nyine ashizemo ndavuga ni soko cyawe noneho biri serious kubera ko telefoni tutazemerewe kuzikorana ndavuga ni nyine ubwo ndaza kubireba nsoje akazi hanyuma nyine nsoje akazi aragenda yereka abagenzi banjye kuri reception bose nyine barabikunda babona ni ibintu byiza nanjye ngiye kureba tanga uburyo iri gutrendinga nanjye na nyine since ni ibintu byari bitangaje cyane rero nyine nibwo nahise mbona ko bya bintu biri seriye ndavuga ni byanga byakunda imana yagize ikora yego abantu benshi basabye kukuganiriza abandi bansaba kugusinyesha nk'umuhanzi abandi bansaba ibintu byinshi bitandukanye bivuze ko wabashije mu gihe kitarenze kuko nahagaranye nawe ndabyibuka iminota ibiri yonyine nayo ntiyuzuye twamaranye iminota ibiri nakoze kuri feri mandi ikirahure kugira umwana mwamfungure nkasohoka aho kugira umfungure urambwira uti nyamara mfite impano yo kuririmba ndavuga ni ho mita ngiye nkunda wita abantu benshi barabizi ko yumbwiye gutyo mfata ka telefone kanjye nkagufoto nkakubati nkagira ngo utya ngira numve sha ugize numvishe ndavuga ati wow numva ari byiza mbishya kuri Instagram yanjye minota itarenze ibiri yonyine kuko na post sinze umunota umwe undi munota no wampagaritse ndabyibuka neza mita nsoka mvaho muri hotel ndagenda nyuma yaho mbona byabaye byinshi abantu benshi bagenda we postinga abantu babigarukaho ku mastati yabo ndavuga oh wa mwana kumbe impression yawe nibigera ahangaha wabyakiriye gute nje kuno nabyakiriye byarenzwe ubwenge bwanjye byarenze uko nabitekerezaga yego nka video kuko ndabakurikirana cyane nka videos nyine musanzwe mwa uploadinga nagiye ho mbona yo iri gutrendinga kuba yazirusha ndavuga nise naribazaga se nubu ni ndirimbo ni ijwi ni iki nyine ndi nanjye nkabyibaza ariko ndavuga ni nyine Imana iyo burya mwamaze kumfata video njya muri changing room zacu ndavuga manda senga nyine kuko ndavuga manda senga ndavuga ni Imana iriya videos uyihe igikundiro uyihe kurebwa kuko ndibuka neza mwarambwiye ngo uze kureba kuri Instagram comment ndavuga ni mana comment zawe nizo ntegereje
ukoresha abantu bawe nyine yego ikintu cyanshimishije nyine nuko nago negative zabura ariko positive nzo zabaye nyinshi cyane kurenza negative positive nuza negative cyo kintu cyanshimishije cyane gusa byarandenze uko ngiyeho buri segonda buri munota ngasanga nyine iri ku rwego ruri hejuru ubwo byari kuri Instagram kuko narababazaga nti mu ikiganiro cyangwa mwihorere abandi batuye mu ikiganiro gusa ni komante n'ubu nanjye kuzisoma byangora kuko ni nyinshi cyane already ubu turi kuganira zigiye kuba 300,000 ntabwo rero naziba nabonaga ari njye rwose ntabwo nabona izo mbaraga zo gusoma komanteri zingana gutya yego ntihaburamo abashyenga nka Rusine ati mushye muri groupe ya Vestina Dorcas ahubwo rikumva akubyurumva abashyenga nyine ni benshi mabastari batandukanye harimo abanyamakuru abadisiklema hajemo nundi wenda zo kumugarukaho ni benshi abahanzi bakomeye aba ni benshi abantu bazo kure ngira ngo nahangaho ahuriye na Humble Jizzo wo muri Urban Boys akikubona aravanga wow gudire wa mwana ufite imana yo kuririmba neza byonyine ukibona nk'umuntu nka Humble Jizzo akura akikanga wewe nibiri nturi kwikanga wowe bwawe nye nanye nitunguye muri make nago nanzi ko nyine iki kintu kindimo cya shining kuri uru rwego nago nanzi ko kuri urwo rwego rw'imiririmbire ndiho n'umuntu umaze imyaka muri industry ya music yabasha kuba yavuga ati uyu mwana arabizi yego byanunguye cyane tugiye rero mbere yuko turirimba banze tubwire wundi burugo ni hehe uri mukobwa bite icyo tufite ubwo nuko yitwanje ukabukora akazi ku security nta kindi tuzi warize byaranze bite wanyu ni hehe bite urakoze kavukire yanjye ni mu murenge wa Kinazi mu karere ka Huye ariho murenge gw'abanyanyanza na Huye akenshi munda kuvuga fare telefone iri kukubangamira cyangwa uraza kujya wikenera eh kujya wikenera uraje wikenera sa nkwishyira hano gutya nko kuri nayigeze yego eh ni uwo murenge utandukanye Nyanza na Huye ariko kenshi mvuga ko mu rugari Nyanza yego rero ndu mwana w'umukobwa w'imyaka 22 yego narize yarashize nize combination ya yindi mino buvanganzo yego ngira amanota 52 yego na I'm sorry muranyihanganira nyine wagize 52 ku kizami muri yego cya leta hanyuma muri 73 hanyuma nyine kubera ko nasoje 2019 habaye ikibazo cya covid bafata abanyeshuri bakeya yego umwaka ukurikiyeho ngiye kubera na applyinze kibazo ID yanjye yari ifite ikibazo mu myaka no mu mazina nago bashe kumfata ajya umwaka ukurikiyeho 2021 bavuga ko batari bwakira abantu barangije mbere ya 2020 kandi murangije 2019 nyine bituma nakomeza kwiga nicyo kintu cya mbere kijya kingora kuvuga muri story yanjye y'ubuzima kuvuga ngo watsindiye buruse amanota 52 wari umuvango wari wemereye ko ujya muri kaminuza ya leta watsindiye buruse hanyuma ngo bigenda bite nyuma urumva nyine habayeho gufata bakeya muri kubera muri 2020 yego nyine birarangira kubera ko nari ndi gusturagoringa nsosa amazina n'imyaka birangira nkushura amazina n'imyaka yo ndayihorera no mwakurikiyeho na applyinze ba mashuri na faculty ariko ntago bamaye scholarship yo bamaye kwiga art create industry campus ya Huye niyo bari bamaye kwiga ariko nyine kubera ubushobozi irahenda cyane nago nari kubasha kwishyurira ego rero nibwo nawe bizi icyo gukora nyine tanisanga nyine muri kare ya kazi ese urota guhaye vango uko ukimara gukosoza amazina ku ndangamuntu wakoze application nk'ibisanzwe usaba bourse kuko wari watsinda amanota byemera baguha faculty ariko ntibaguha scholarship yo kugira ngo bakwishyurire yego
Why is uvata umwanzuro kuza Kigali? Yeah, kuko mbana na sister wanje nyine ni umudamu arubatse. Ndiwe tubana. Sister wanje mu rugo. Tufuka turi abantu umunani. Yego. Ariko turiho turi abakobwa batatu. Undi ari ku ishuri Ines nyine mu Ruhengeri. Nanjye ukora kano kazi nyine. Undi nawe nyine ni umudamu arubatse afite urugo. Niwe nyine tuba turi kumwe. Cyumva ko watsindiye bursa ariko ubonye bursa yo kujya kwiga ariko bitewe n'ubushobozi bitakunda byaragukomerekeje birumvikana. Byarankomerekeje cyane ku buryo mu rugo basigaga bamfungiranye. Kuko nabasemera nk'umuntu ubaye nk'umusazi. Kuko nakundaga kwiga cyane. Nyine kugira ngo maze niyakire nabo nibwo bwa mbere nari mbonye nanjye ababyeyi banjye bababaye kuko nako batagize ariko nyine nako byari gukunda. Rero nyuma nibwo naje nyine kwiyakira bitajyamuka i Kigali na applyinga muri isco nyine babaramfashe baninjiye mu kazi gutyo. Yego. Ayaya. Nta ugerageza kureclama bakubwiye ko nta kuntu baclaiminga ku buryo uvuga uti aya manota ndayafite ariko nta bushobozi mfite nemeye Bruce muyime nagiyeyo ariko ingingo yamfataga ni ukuvuga ngo nta muntu wari wemerewe inguzanyo warangije mbere ya 2020 mbere ya nyine urumva no guhera za 2019 na 2018 na kandi gutyo nyine gusubiza abo bose ntibemereye inguzanyo. Yego niko itegeko ryari ryasohotse rivuga. Rero urumva na there is no na yindi complication nari mfite kuba na complaining sibye kubyakira gusa. Bagwaye fakirite bakubwiye ko yishyura ngahe muri kaminuza y'u Rwanda? Ntabwo nabashije kubona yamenya gusa numvaga bavuga ngo ku gihembwe yaba ari nk'ibihumbi niba ari 800 hafi miliyoni. Ndabizi ko ihenda kabisa ko medicine niyo ihenda cyane nyine. Hakurikiraho creative art ubwo nizamo na n'itangazamakuru n'iki byose bari bamaye art create industry. Anybody wa mwaye nyine ntabwo nabashije gukurikirana ngo menye ngo yakwishyura ngo ariko babwiraga ko ari mwaho ngaho ni 800 hafi miliyoni nyine. Tuve hagaho ngaho gatoya urumva agiye mu gisekirite ugira ngo ushake ubuzima uvuga uti ngeze muri Kigali nta kindi nyine no guhigahiga ugira imana waprenga muri isiko barakwemerera baguha akazi urangije utangira akazi ka buri munsi impano yawe rero yo kuririmba mu buzima nk'ubwo aciye uri gucamo niko ni numva nini bya hafi igufasha iki kintu ufasha nuko kintu shimira imana nuko umuntu uririmba akenshi nagajya babara cyane nyine urababara ariko birarangira kuko uraririmba bigashira n'icyo kintu cyambere kuririmba kiruhura mu mutwe iyo byambagaho nka gutyo nyine nararirimbaga nyine nkumva nongengaruye ibyiringiro ku munsi umwe nkahita ntekereza none nahitaga mfoka sindaga kuri iyo mpano Imana yampaye kuririmba ndavuga ni wenda amashuri ntabwo bikunze wenda kuririmba Imana ishobora kuba ariho izamfashiriza never know. Iyo rero muri ibyo bihe ubabaye gutyo mbwira nk'indirimbo ukunda kuririmba ukunda kuririmba wirirwa urira mu rugo uvuga uti ko kuba nsinde mbure buruse naririmbaga indirimbo ivuga ngo ibashaka gukora ibiruta cyane ibyo twibwira byo dutekereza sumunungu ibeshye iyo ivuze biraba nacyo yavuze ngo kihere. Yego. Yeah. Ni ya Prosper Nkomezi iyo ndirimbo ndayizi kabisa. Ntambwiye ko ntacyo nzaba. Suyizi irimba koko nyine. Nta kibazo nagira ngo numve ko urumva dutangire kuri story si kubabaza hakiri kare kandi tugomba kuganira rwose abantu birumvikana ni ubuzima rimwe na rimwe biba bye binahisoma abantu ntugace ku musekirite ngo ugire ngo nuko yabuze
nuko atize cyangwa se nuko ari umuntu usuzuguritse nuko nabwenge aba basekirite n'abantu babahanga cyane ari n'abajyamo kuko ari abantu basuzugura akazi k'abantu nkuba ati umwana nk'uyu nguyu yagiye mu gisekirite gute buri muntu agira story ye wa muntu we umuntu utaramenye ibye n'ugapfe kumusuzugura nta muntu uragucaho nkuko uri gusaka abantu cyangwa se umubwira uti katugu checking ukabona aragusuzuguye cyane ukumirwa baba bahari bavuga ko se ngo umwana we akaba yari mu rugo ntiwakaba yari muri aka kazi akaba yicara iwanyu bakakugaburira kuko ninjiye mu kazi nk'iyo ndi muto cyane ariko niyo mpamvu rero nahuye n'izo challenge cyane ariko nyine ngende ko nari nzi icyo nshaka ngenda mbirenze amaso nyine ndi kumva ngira nk'umuntu wagusuzuguye ukumva urumiwe ntabwo wabura kandi n'ubundi bari ba bantu nyine ubona basobanutse yego nyine utabigutera kwibaza ukavuga se Imana iyo umuntu akize ni uko bimera nta nakwegerenga kubaza impamvu nyine uri muri ako kazi arimo arongera igikomere avuga ngo akaba yari iwanyu nta muntu wanga ibyiza nuko abibura yego ariko nyine nabyihorera kurumva nari maze kumenyera cyane ko n'ubundi njya kwinjiramo nari nzi ko ari akazi basuzugura kagoye wikwinjiyemo uvuga uti hano abakiriya baragusuzugura ndabimenyereye rwose barakagusuzugura bakagutuka yego mubwira uti zimya imodoka tuyirebemo neza akahita gutuka bibaho ariko kubera uba uri mu kazi kawe ntabwo wabyitaho cyane yego ok reka duse n'abashiftinga gato tuze muri izo story noneho twinjire mu mpano yawe nimba ubyibuka neza wamenye ryari ko ushobora kuba wabasha kuririmba kubera nakuriye muri korari bakundaga kuma ibice byo kuririmba ariko ngiye nyine nkumva ni ibintu bisanzwe ko ahubwo ngiye nakuze mbyina taradisiyoneri yego rero abantu bageze mu wa mbere secondaire nibwo abantu bakomeje kumbwira nyamara ufite impano yo kuririmba waririmba mu kigo nizeho hari abandi bana nyine turirimbana nabo bakama ko haje bakavuga ati wabikora nibwo twarimbaga turi nko muri classe mu gihe cyabaga kiri creative performance tukaririmba none hari umwarimu wari uzi kuririmba cyane akavuga ati mwa bana mwe murarenze muzi kuririmba yajya nko mu yindi class akaza kutwifashisha kugira ngo tujye kwigisha abandi indirimbo nyine ntangirira aho ngaho nanjye mbyiyumvamo nyine ko mfite impano mbiha umwanya noneho yego bo ubu tugiye kubitestinga noneho tutagira ngo dukubite mu gafuka kuko hari indirimbo ya Beyonce yitwa Hello ariko hano tugiye kuza muzi wacu bavuga ko indirimbo z'abanyarwanda ari indirimbo zigoye kuririmba ubundi tugiye kuza muzi wacu kabisa use afatire mikoro yo kugira ngo ijwi ritazamo amakaraza ntushaka kugenda unamwereke ahantu yifatira kugira ngo indirimbo ye mwana ataririmba rwose bakavuga batera ijwi ko ririmba ikibazo kandi bari barikunze ok tugiye guhera ku indirimbo turagenda gake gake tugiye guhera ku yihe tugiye guhera ku yitwa agasaza yego by Masamba Masamba Intore yego ambo uduhereye muri gakondo bari bari imbyino y'icyongereza abantu bazi ko wenda uzi n'izi icyongereza gusa katuge noneho sasa muze wacu gakondo Masamba Intore mukuru gutura amatwi mwicare mwige mujye mutanga amanota nkuko bayatanze kuri Instagram nako bayatanze kuko twagiye agasaza agashira manga kasanze inkumi iryamye kayikabakaba ku birenge kati by'ukunyoza ibirenge aturokozwa na nyabarongo ayiwe nyabarongo umugezi utemba hora mami hore none hora mami horere none hora mami horere none hora mami horere none sinari nzu kwinzara iryana nayibwiwe na nyina wundi narabwiriwe ndaburara mu gitondo ndabusubira
nizirika gashumi munda aywe mbwa zaho ziragatwara hora mami horere none hora mami horere none hora mami horere none hora mami horere none bakubwira bati fata kanu kitwa gasonga bugari nurangiza mfatira kanu kitwa akabaho na tunitushe wicare wandike cyandikwa mu mboneramwe gake gake mfite indirimbo icumi ngira ngo mbabwire ko hano hantu hari buke ariko nta kibazo ntabwo ndi bukugore njya nkuba uririmba akantu gato nkiweza kandi kazo ngo turi utwazo nka tubiri ujya wicara kumva ukibona wabaye nk'umuhanzi ya ni inzozi zanjye nta kuntu ntabyibonaho najyaga mbirota ariko nkibaza bizanyura hehe hango agasori kamwe yego narabahamagaye inshuro nk'ebyiri bande mwebwe njyewe yego eh mukananyitaba eh nkaririmba benu nyine sinzenda nimba ari ukuba muri bize nyine mukajya mumbwira ntago byakunda yego aho seni naga ari umuntu mwiza reka seni nuko ngo yitaba akabwira abantu nayise kari mwebwe rero ubwo kari usari ngera telefone se kari muntu ngera telefone yo kwitaba abantu ni usari n'ubitaba ariko ngiye kuba mukuru aho murangiye kujya mba ha Daniel Rurema ajya bitaba ngo niwe ufite amatwi mazima ngo ari useni noneho nk'ubungubu ari mu gisibo ngo ntago ari kurya ari kumva nabi cyane pe yewe yigo yego wamugaye inshuro ebyiri bakubwira ngo ntabwo byakunda nyine mwahita ncika intege ariko nyine kubera icyo kintu kiba kikurimo nagiye ngerageza kureka kenshi umuziki ariko nyine bikanga ko nari mu kazi barabizi mba ndi kuririmba aho mba ndi hose mba ndi kuririmba uba wiririmbira mbese ujya wereka indirimbo zawe byibuze ni kimwe hari ukuba uririmba iz'abandi tukaryoherwa ariko se uba wumva wakandika nk'indirimbo yawe ukayirikodinga igasohoka kubera ku ishuri twari dufite club yitwaga Unity Club yego twaririmbagamo twari abantu twatangiye groupe turi abantu bane finali nyine urabona ndi umwe muri bagenzi bacu twaricaraga tukandika twese n'akazi na idea akandika ku sinkubeshe kubera nyine igihe cyari gishize muziki nari naracitse intege kwandika muri iyi minsi wapi nawe wari utacyandika pe wumvaga n'ubundi ntacyo bimaze se numvaga nawe kimaze nyine naracitse intege narabyihoreye warabyihoreye rero nyine narabigerageje ndi gushaka indi yo kwibuka kuko rero dufite yacu yo kwibuka twanasohoye ariko biranga nyine ndavuga ni ngiye kubireka burundu n'ubundi ubwo yo wayavuga uti yewe n'ubundi byaranze kanya niririmbira iz'abandi nibereye mu kazi naho byo kuba umuhanzi byo birasa n'ibigoye yego reka dukomeze nawe urajya uririmba akaririmbo ubaze utubazo kamwe cyangwa tubiri tubone gukomeza mbibutsa bakomeje kureba video y'uwitwa Ange kuri Instagram yanjye iri ni muri ndahabi cyangwa se no ku bandi bajya bayipostinga uyu niwe wari wambaye imyenda y'abasekirite birumvikana ko yaje mu kiganiro agomba gutuma akaruka kangwa yagushahuze irahahiriza wari wayikamiye cyangwa ufite ishyari ntukagire ishyari useni ntukagire ishyari buriya ngo niryo somo rya mbere umuntu avamo agahita aba umurozi ni byo kwigira umurozi wa muhungu we nta murozi w'umusilamu woroshye agiye kuvuga ngo baho nibuka ko muzi muri karitsiye bakuraga kubwira ngo wallahi ngo urapfa ngo nudapfa ngo ushaka ngo wallahi ngo bakumva se rero nawe se ntibikigira umurozi hano jya ufata inkweto y'umwana neza iba yaramuhenze abavuga ati wallahi urapfa dido yeye aha twakomeje waje wambaye neza kabisa kantu kagakweto wagateguye kantu k'akazungu
kuko pantaro bakita kazungu bundi ntakantu kagakotora vuga kuti ndagacana umuke eh ano rubusubiza yeah cyamwana kuki batagoye bruce ngo uje kwiga koko bana kandi ubusha aha ane kugira bindi nenza oda ko mama shiziri kwiga twagiye aha ya kabiri ni yishye niriba bonero gusuza vestel dorcas eh ndabakunda nange nuko bamaye ko haje nabatekoza ndabashimira cyane gute kuko indirimbo nyine baririmba nyine nabonaga ari abana nabona narebye nyine story aho bavuye aho bageze bituma nyine nimva mikizere ko nange umunsi umwe nzakunda yego ya rero barakoze cyane imana kibaho umugisha kandi kibagura wow iriba niyo relis niyo ndirimbo yabo nshyashya iri hanze ni nayo ngiye kuririmbaho yego katwumve aha ngaha nkubwira ngo fatira akantu kagasonga bugari ubundi tube twiga aha igihe cyari kibaye kinini Nedereje umwanzuro wa nyiribihe Erega niwe umfatiye runini Imeye no kwambikwaza soni Ntiyari kunyihorera Nubwo navuze no ngorera Niyabonye ngiye kugwa Amanukira kundamira na wa musozi biruhanya yanshoboje kuterera ni wenyesha umwuzuro w'amasezerano ni we mvuga sinshidikanya yanyishije amaganya imbaraga zawe oi Take mana yanjye si tumye nongera kuvoma kwiriwa ry'amashinge si tumye nongera kuvoma kwiriwa ry'amashinge That's very nice and clean. Yeah. Eh, mana yanjye. Nawe giye cyari kibaye kinini. Tegereje umwanzuro wanyiri uyuvuga uti ibi ni ibiki koko? Yego. Yo. Mbira nk'umunsi hari nk'ikintu washatse ariko ubushobozi bwawe bakakubwira neza ko icyo kintu utakibona kitari ishuri. Ikintu washatse ariko rwose ubushobozi bwawe bakakwibwirira buti nyamuneka ibi bintu ni iby'abana mu bakire kihorere muziki kuri nyine gusohora indirimbo numvaga ko gusohora indirimbo ari ukuba kugira ngo byonyine ugere ku muntu akuganirize ari ukuba ufite umuntu urenze ugusupportinga akakugezayo ariko imana yo nagitekereza nk'abantu already yamaze kunyereka ko byose bishoboka ngeza aha kubera yo nta wundi muntu yego inyuma yego wow very nice ubwo impamvu mbambaza ibi bintu bangira ngo abantu ntibagashakira imana mu bintu binini nko kuvuga ngo itaje irahira imyenge itaje irabyutse umuntu ahise yubaka babone ko imana yonyine ihuza ibihe byonyine ikintu umuntu yarose nk'inzozi byibuza kuba ubungubu ugiye uri abantu bari kukuganiraho bakubona bagakumenya batangiye gutangarira impano yawe nta mukire waguhuje n'abandi cyane ko ariko abantu babyizera benshi n'imana yonyine niyibasha gukora icyo ngicyo that's very nice ampo maze kuririmba indirimbo yitwa ibuye no iriba sorry zijya zincanga nanjye iriba ya Dorcas na Vestina uti njyewe mbonewe no kubasuza ko banyeretse ko byose bishoboka ni byiza cyane tumaze gukora indirimbo birazi ingahe ebyiri
nakoze giharira ikiza nago uri kuyirangiza uri kurimba gace gato gato kugira ngo dusampling abantu cyane ko atari nizawe bagiye kuzireba ubuse ubonye chance zo kujya muri studio wakuraho indirimbo ukorayo ni kibazo ico ni kibazo bakakubwira bati hano hari studio iri tayari irishyuye genda recording umwe agize ukubwira ngo okay nkwimire kwishyura Minerval genda wige birumvikana ko umutwe urawo ufite uri tayari uri n'umuhanga watsinze neza kubona Bruce kabona amafaranga yo kwiga byo nicyo kigaragaza ko uri umuhanga cyane wagenda ukahita wiga naho sera hagize uvuga ati studio irishyuye ngagenda ukore wakora iki hari zimwe mu ndirimbo twari dufite kubera ku ishuri twarimbaga ku bijyanye no kurwanya ihohoterwa cyane cyane mu bana b'urubyiruko hari zo dufite nk'ebyiri imwe yitwa twiyubahe indi yitwa tunyurwe ndumva nakora imwe muri izo wumva mu buzima bwawe wakora sekira wakora gospel music cyangwa urabitekerezaho banumva nakora kuzi ikibazo kiragoye kubera ko menyereye kuririmba ziriya ndirimbo zo hanze cyane nyine ziriya z'icyongereza kandi nyinshi ziba ari iz'urukundo kuko bitumye tutavuze yuko na gospel ntayiririmba ubwo ngubwo impamvu nanjye no kubwira ntikihorere kuko urumva wowe byagutunguye uyu kubise mu bintu bigutunguye nibugeze utagera niba bagiye kuzijya uzaba umuhanzi uyu kubise mu bintu wari wari cyane avuga ibintu by'ubuhanzi ntibizakunda reka njye mbiririmbira muri dushe ndetse njye mbwira abantu ngo bajye bahora bambaye bakenyeye hari igihe ubyuka imana ikahita kuyobora ahantu warose kuba none ugasanga wamaze kubyikuramo kandi imana igira igihe cyayo ukwiye kuba uhita uvuga uti anytime hashya byagenda gutyo ariko of course ukimara gufata umwanya wawe byanga byemera bizanakunda kandi ukomeze wizere nk'uko intambwe watewe utarubizi ko ushobora kwitera umunsi umwe ni byiza cyane ya gatatu ni iyihe sasa rero na niriya amashimwe ya rufa rwirangira ya rufa rwirangira akarufa nk'ubu ngubu uri muri abamuri Canada ba muri Amerika arufa bukwiye kutuvuga uti uyu mwana umaze kuri imidirimbo yanjye neza gutya ngomba kwita nshaka kuntu mugira gutya nkamutamu amutamu akaririmbo amutamu udufaranga ariko wiranje arufa rwose ndakwemerera uri garafu rero uri umuntu w'ubunubaha arufa rwose ntunsuzuguze ugaragaze ko rwose nkubahira ukuri ariko ibyo birabo maze kuririmba neza indirimbo ye iyeranje rero nawe ahantu arufa yibereye muri Amerika mu bukonje rwirangira avuga ati nabaho ujye umwana aranyemeje mbabarira amarira yanjye atemba ajya mu nda amarira njye ndirimba nagara yo mu mugani amarira ndirimba n'ay'ibyishimo ibyo nkorera mana sinzi uko nabisobanura ibyo nkorera byose birenze urugero amashimwe yuzuye amashimwe mu mutima amashimwe yuzuye amashimwe mu mutima amashimwe mfite sinayavuga ngo ashire ntiwaretse ngo nandagare cyangwa se ngo nsabirize amadorari urayabuze wereka nkwa amahirwe ya kabiri nguhaye amahirwe ya kabiri we amadorari tugomba kuyakorera wa mwana we banza wongere uhumeke neza ubu navuze amadorari urikanga nabyumvishe iri dorari tugomba kurikorera neza urukundo n'imbabazi byawe byanga oya ako gatero kose gasubire mutuje aya ni amadorari turi gukorera noho turaza kugenda gake
amashimwe mfite sinayavuga ngo ashire niwaretse ngo nandagare cyangwa se ngo nsabirize urukundo n'imbabazi byawe byangumyo nawe akwiringiye ngo akorwe n'isoni uyu munsi wa mbere y'indirimbo nshya mana indirimbo ivuye ku mutima wumva iri dorari wari uri buze arufa we adorari yawe avuye kure ariko turayakoreye wadirimiti nyibutsa nimero yawe 08 yego 98 yego 34 yego 73 wadirimiti arufa we n'abantu bo muri Canada we nimuntengwe bambwiye ko mufite amafaranga Amerika ni Canada kwa rufa nawe urawimuka mperuka ari muri Canada ari muri Amerika nta kibazo aho uri hose nzi kuri aho hafi yeye ngaya nguko rero iyi nimero uyu mwana atanze nyamuneka ibintu by'ibisambo by'ibihunyira ntimuyifate rwose muyihorere umuntu uyifate aba ari umuntu w'ingirakamaro tuzahure ambwira ati Irene ni ukuri ubuzima bwarahindutse ndashima Imana yampuje n'abantu bo kuri MIE Empire buriya reka njye mbabwiza ukuri ikiganza kigundiriye uretse kugumana ibyo gifite nabyo bishobora kuba ari bikeya ntikinakira ibindi ariko iyo gifunguye kigatanga Imana yongeramo ibindi ikavuga iti wow nabonye ufite ibiganza bitanga reka njye nguha ibyo uha abantu ntuzatekereze ko umunsi n'umwe ibyo ufite ari ibyawe oya nibyo Imana ikunyuzamo kugira ngo bigere no ku bandi ni byiza rero kubera abandi umugisha kurusha uko bo bakubera umugisha nzi ko mwabyumvishe neza ni byiza kubera abandi umugisha kurusha uko bo bakubera umugisha kuko uba wahindutse umugisha ku bandi nicyo nagira ngo nibwirira abantu twikomereze iyi nimero nyamuneka y'uyu mwana ibisambo n'ibihunyira mumbabarire muyihore ntimuyifate muyireke rwose umwana w'abandi aracyari muto nimumutesha umutwe sibyo uyifate ugiye kumubwira ikintu kimugirira akamaro ugiye kumuha opportunite imugirira akamaro kugira ngo ahindure ubuzima bwe yego n'ubusekirite simbusuzuguye ariko ni byiza ko umuntu ajyana n'ubwonko bwe ni byiza ko umuntu amahirwe yabuze mu buzima ayongera akayabona ni byiza ko Imana ikoresha abantu mu guhindura ubuzima bw'abandi that's very nice ampo usigaje kwa kangahe kane ya kane ni ihe sasa rero bayita igipimo cy'urukundo by Rugamba Cyprien yego ko mana yaje urayizi ndirimbo yego urayizi yego ah mwana wanjye uri shuwe yego okay banza wumve kutuje umeze nk'uri mu rugo muri sari wanjye cyangwa se muri dushe ubundi uririmbe indirimbo y'igipimo cy'urukundo nyikunda kubi hana magambo menshi ndi buyenza kunyikunda cyane nka bikabije twagiye igipimo cy'urukundo cyiza burya kiraruhije dore data y'amayinka tuwo mwuzuru urayimu mitanekerezo nkunda umubyeyi atubanza usuzuma urebe ko ari imena ati yenda uramukunda agakunda undi hirya ati cyangwa hari undi hirya ugukunda birebire urukundo rugororerwa n'urutajya rugoragora iyo yindi yitwa igipimo cy'urukundo Rugamba Cyprien kwirimo se amagambo akomeye wayakuyeye amagambo nzi kafatwa n'abantu biga bakuze cyane ni indirimbo yiwe kuko nizi ikinyarwanda nyine ntabwo byari bigoye kuba nayafata yego cyangwa se kuba nayasobanukirwa indirimbo irimo ibitero byinshi ndirimba ntibeshye ni bingahe ni bitatu I think ariko nuko babifatanyije ni bitatu bifatanye ibitero bitatu
cyambere cyo dukubise kimwe cyonyine ako anje uri kwiba abantu hamwe nawe koko abantu bibe bigezaho hari indirimba yo gamba spend kwa ngo nimba ari ntumeho urayizi nagonyize ni ya danje nagwize yagonyize naho yitwa ruyitwa twana twange something yitwa ngo iki murumve twana twange na urayizi indirimba yo gato konyine sinkugora murumve twana twange na barazuruko ndo something. Naribi, nakaho tuyihorere cyane kutanayizi twihute cyane usigaje zingahe? Tumaze kuririmba. Maze kuririmba nyine nazi baragarega nje buranagwanye bago bikunde. Enye ega. Usigaje zingahe? Tugiye kuya gatanu naribi. Reka twe kubara. Ugiye kuririmba ikurikira. Ndagukumbuye by King James. Ndagukumbuye King James. Ayaya. Fatanyije na railway. Uyu munsi yanagize isabukuru y'amavuka King James. Myaka 53 y'amavuka. Ariko akigaragara ngo ufite 22. Ni umukiri uri amugabo. Urimba indirimbo ya witonze. Mbabarira uririmbe witonze iyo ndirimbo ya King James. Wenda yaduha kawunga. Mbabarira wa mwana we. Dore afite uruganda rwa kawunga uyu ni umugabo ni umukiri. Sibyo? Kandi akunda n'abana bafite impano. Aherutse kugera ejo bundi aza wa muri ngo. Manike. Baramutumbagije aramuzamuye sibyo hatuye gushaka rega ndugura amafaranga ibyo byumva neza mwana we uri kumva baba ruririmbe ku byo King James akurebaho yibere mu itaje akavuga ati wow uje mwana hara umuntu yamuha amafaranga uri inseko yanjye uri byishimura amahoro yanjye niyo mpamvu yudahari umutima uhinduka igishushungwa onanjye ngerageza kwiyumanganya ngashaka ibimuza ariko bikanga kawunga urayibuze wowe ongera utekereze ukuntu kawunga iryoha iyo umuntu yashyizemo akantu k'amavuta n'igitunguru no ari kuyikoza mu kantu k'agasosi k'inkoko Tore nayo nabonye ejo bundi ibiciro bizamuka ku isoko ubu yarabuze ubu rero rubitekerezaho ako karirimba wakibagiwe ntabwo ari kurafata King James n'ubundi yego shaka indi wenyine n'ubundi waruvanzemo ibintu by'abandi bantu kandi badafite amafaranga urikumva mukire yonyine ntavangiye ngiye kuririmba pupete kirimba pupete nawe nta kibazo ako koko kingijemo koko pe pupete twagiye pupete sha uru rukundo ruzagera kure kuko ninje nawe gusa dutuma rufatika tunoze inzira yarwo dukora nk'umuntu umwe njye nawe ibyerekezo ni bimwe icyo njyewe ni kimwe ni wowe wowe gusa wowe mfata unkomeze nunde kure unkunde nunde kure n'umbwira unyongorere urukundo rwigaragase nkomeze nkwite mapupete sikokete simaga kukureba kukureba jyewe nza kubera uwo wifuza ntabwo bizangora kubwo urukundo shira umutima hamwe shira umutima hamwe kuranga wa mwana uri kirihahira aba bintu wabyize neza urabirebye uravuga uti indirimbo kuri muntu
Walking a jam, say, I've been for good day. Shocking a jam. Come for cover folk. Ha, now, eh? Igaragas. Mana yanj, mana yanj. Mubuzima bwawe umuhanzi mwahuye n'amaso yitwa nde ko wewe nituvugane cyangwa tukavugana ukavugana ntawe umuhanzi mu Rwanda urabona ndababona baza nyine bacaho baza muri hoteli yego ariko ntawe muri avugana no mu bahanzi bo mu Rwanda ubumva ati uyu mugize imana tugahura byanezeze Nindi. Ya wambere nyine nagagihari yari Bravane. Yari Bravane. Oh, waramukundaga cyane. Cyane. Handirimbo yo zikunda kuririmba. Malaika. Malaika. Ni ukunda. Ya yitabye Imana. Undukiriho. Ni King James n'ubundi. King James n'ubundi. Ukunda King James cyane? Yeah. Okay. Indirimbo bayiririmbye. Mu ndirimbo susagare guturimba rimwe ya Bravane. Ego marayika nubundi marayika nubundi ituna karirimba nta kibazo twongere kandi of course rest in peace late lovely young and good special artist Ivan Buravani rigasi naho ijya umuhanzi aragenda kubwo umubiri ariko ubusanzwe Ivan abahari ari kumwe natwe ngayo ngo kore reka turirimba indirimbo ya Buravani twa marayika twumve simfita makambo yabivuga uko mbitekereza uri inzozi zanjye za ku manywa ese mbyite paradiso singitandukanye umunsi n'ijoro kuko nibanira n'akazuba iminsi yanjye ora isante cause you will love you my baby na mina kupenda Money tonight, my desire, my reason to live today. Nakupenda, money tonight, my desire, my reason to live today. I have a Maraika, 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 Maraika. You, Maraika, bivuga kenshi oh yeah, nibishira ibyo kubona umutima baby ese mbwira tubikunda ko njye mba numva nakuririmba vuga cyane No mundo zizanjye uhora muri yo ngize ngo mange ni wowe unzamo nakupenda money tonight my desire my reason to live today I have a Maraika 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 Nge mfita ka Maraika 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 Yeah yitwa Ange Rimbaga indirimbo ya Ivan Buravana yitwa Maraika Rimbye nyinshi zitandukanye nana kugwenda bizi cyane rwose utagera ngo nabikoze ntabizi Nagira ngo ukoreye Mungu ni nyinshi zitandukanye twumve uri uretse kuba abantu babaye excited no kubona aka video uri kuririmba indirimbo ya Beyonce Knowles yitwa Hello Esundi ari ibindi wabasha gukora birenze ibyo ngibyo ariko barabyumva ko wirwanyeho ukora byinshi ariko utagire ngo turarangije haburaga imwe cyangwa ebyiri yeah uracyari tayari buriya rero hari igihe umuntu aryinka cyangwa umurizo ukamuhagama wa mwana we koma nk'umwaya amahirwe ya kabiri wakitaye dore Hussein yagize atya arya umwana w'inkoko gizarya rwose umwana w'inkoko aramurya ariko yageze ku mutwe biramunanira nawe rero mba nguhaye umwanya
uraririmba cyangwa wakitahira ndaririmba subo wizeye iki banize imana kiri bunshoboze none waje no wasenze cyane ne mu rugo bansengeye ese wa muganiwe mbanze umbwire ukigira iwanyu babona abantu benshi bagupostinze arabwiye ko byagenze bitusibye ko muzakoresha no buriye wambaye kirizina gamenya ko kera eh wari ucyambaye agana he wacyambaye umutwe icyo kina nakosore icyo kirezi yego yego uragitaye kirezi rero ugize mu rugusanga sister nyine yarabirebaga ko kavuga ati byagenze gute nge nago narinzi ko sukurimba kuri uru rwego ndi kubona n'abantu baramuhamagaraga akubwira ati Fresta sister wawe twamubonye kandi arabizi ko haje yana ibyara mutunguye akagasubizamo inshuro nyinshi nawe nzi ko ari mu bantu bakarebye inshuro nyinshi yibaza ati nyine ni wowe cyangwa twari dusanzwe tuzi baguhinduye nyine nawe byara murenze yabonye uburyo ki biri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga harya usera ndirimbo ya Beyonce buriya ntifite copyright mwana yayiririmbye cyaba ari ikibazo yangana naremye ndirimbo y'abanyamahanga kandi ibintu byabo rwose baravuze ngo ntitukabikoreshe ku bintu byacu nabyo turababwira ngo mujyane ibintu byacu byanyusha nabyo dukeneye nta kuri buyiririmbe iyo kuririmbe yande Sesa by Loscana ndirimbo irakwica wakitaye wa mwana iragoye aya ndabishobora ndirimbo ya Loscana David Rubangura aka Euroscana yego yandirimbo iragoye reka nkugire inama nziza tarakanama ndirimbo yihorere oya urayiririmba gerageza utsindwe witsindwe no kugira ibintu n'ubwo byashanzwe rimba rishanje ibintu nabiri urabibasha yahure sawi yahure naribi twagiye kwandi merwe kabiri ndirimbo ayihore wa mwana we urayiririmba yego rose naba bose wawe we na amafaranga tumwaka nari reka tuvuge dije coach gaye na wundi mwanzi mukeneye umunyemana udapapira twagira ta ha before this nakubwiye ngo irakwica wagira ngo nakubeshye tangiye kuko ni gakirikare urapfuye wowe baba nje ugatekereza neza wa mwana iyo ndi nimbirinzi ko ni gugace ku rurimi rwato kidukeneye wa kunze ururimi rwa mwana we udace ku rurimi ngiye kugerageza gucika ururimi aha yahuri before the sun begin to shine for a day your beauty is amazing enough to light for me Inseko yawe ni igisaza ese basi nayijuwa anyways everything you do stays on my mind yeah. Everybody loves you like I do humura bebeteyamo cause my estesi ma shantere shantere oya ntuzigere umbura mu byiza n'ibibi mashantere shantere urabanzi w'idibiza nyuma just market yesesa I really love you and I really need you je t'aime sesa good I really love you and I really need you je t'aime sesa mana yanje we itu nicare mwike acyafite nakazi kaje cyane ayaya bara batuburiye biramba baza babereka imbogo inkwavu kuki batazi beretse very nice ngaye nguko rero yitwa Ange mwana w'umunyempano barana nagutereka kanu k'ubwoba kugira ngo ubyice mbishaka ko buriya barakubwira ngo umunyamakuru w'umuhanga nubashe ukavaringa inkuru ahantu hari pressure
muhanzi w'umuhanga nubasha kuririmba muri situation yaba ari iyo yose we akaba avuga ati nize ijwi ryanjye ibyo nkora biraba ari byo niyo mpamvu nabigukoraga si ubundi bugome zarangiye yeah ya nyuma eh fudetwa yeah ino bya fudetwa beretse ko ari impetesa wabireka ariko nyine numva mero davuga ngo numukire nawe nta karirimbo kamero dufite keza katari erega nagariye nuka yitwaza ee numva atajya yatanga ariko umuntu yagerageza akamusaka kare ko bikunda karirimbo kamero dika katari yitwa complete me you complete me niye nta kibazo nayo urayizi neza kwiririmba ku buryo karirimbo tuje tukareba ko twamukora mu mafaranga nawe cyabazo ntaje yatanga pe cha nawo bya bitanu ariko simbizi namwatse amafaranga amasenye sa ndumvwa buranyishe ariko nazo nago nari nazihingiye nawe wapfa kuyakorera nawe wapfa guhingira senye sa nakundi karirimbe twumve complete cyangwa se uririmbe food twa nimbari wari wapanze sibyo okay nari bi nawe njamona yabona beshya beshya ngo naka ariko twabemenye ko atarake bakibye roskana aribi call me every day if you wanna see me I'm right to stay and I'll never leave your side yeah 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 awanyo bajingo ni cyuma dalay mu mutima kure ni ho wibera if down on the mo isini gufutu busa Nziza nangusetse ndagukunda pretty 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 girl for me trick a trick a don't know how you do me tell me that never leave me amazon sinire kongutsindiye pretty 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 girl for me trick a trick a don't know how you do me you got me falling for you tawasa mon baby ukuteye nukusabira ngarakubira je suis vraiment fou de ça amaso yanje ni wareba urukundo wamayero mara kwifuza kandi se nechuza je te promets mon baby to satisfy you for life Oh baby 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 sorry for you for love none turasoje rero ugiye kurimbiyo karasi ya food toi ugenda gake gake batazanangira ngo byare ni ibintu ngo bavuga bibe abantu umugamo mu kavuyo tize dusoza gake gake kabisa ku buryo umuntu wumva ijwi aryumva neza utamubeshye twagiye uko ukuteye nukusabira ngarakura je suis vraiment fou de ça amaso yanje ni wareba urukundo wamayero mara kwifuza kandi se nechuza je te promets mon bébé to satisfy you for love baby baby baby, baby. Baby, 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 is for you, for love. Shout out to Mr. Element, and of course, 1:55 a.m. We salute you guys. Mwakoze ibintu bya hatari, ariko mwabikora mwagira. Re support young talents kugira ngo ejo twizere ko tugifite abahanzi bashoboye kandi n'impano zabo zibungabunze mu buryo bwiza ubwo nyine aho mbabwira bababiza bifite ku mutima ariko sibo bireba gusa ngo ndakubona umuntu nkuyu azakagita ngire ndengo nagucike ntancike ngiye mfata abantu yendi police kare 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 kamuje mu supporting abana mwikuzane nagucike wapi iyo abantu ari benshi ba supporting ibintu biba binini kurusha abantu bakeya nimba ubikunda wikanika gusa ngo yo ngo ndangwandarize we ngo ndamukunze oya supporter nicyo mbanyeneye yabahaye nimero ze ndanazipinga no ku kiganiro ndifuza ko duhura umbwira ko kuba abantu barakubonye byakugiriye umumaro kurusha ibindi kandi nizere ko nawe wizera sibyo urizera Dizera. Izera ko abaho Imana se. Yego. Kandi Imana ica mu bantu ibintu bikagenda neza. Yego. Rero nkuko utarubizi ko turi buhure
Imana yari ibizi byanga byemera nibikurikira ibi imbere harabaheza ubyizere gusa ubundi birakunda sibyo turasoje rero niki wifuza kubwira abantu kwa kundi baburetse kwa kundi wigeze kuvuga uti njyewe icyampa abantu bari imbere yanjye nkababwira iki kintu buro ni benshi bari imbere yawe gira ikintu babwira cyo ndababwira no gukomeza kunsupportinga kugira ngo mbe nagira urwego rumwe mva nkajya ku rundi cyane cyane gukora muziki byanshimisha kumva ko hari indirimbo yanjye yasohotse ikajya hanze ko ni inzozi zanjye byifuza icyo nabafasha nabasaba ni ukumfasha nabasha kubona uburyo najya studi kuko ikigaragara cyo mpano irahari rero icyo mbura ni ubushobozi icyo nabasabaga yeye muri komantari nabonye nyinshi z'abantu bajye banika kuri komantari zabo nabonye mu witwa Santana Sauce mu producer mwiza cyane wakoze half album yose ya Vincent Dorcas akwendiri mu nyinshi niyo boss kwakorera benshi ba Juno n'ibindi n'abari batandukanye yavuze ngo muzane muri studio mukore indirimbo already yakwemere gukora indirimbo ariko se turayikuraye ko nazo wanitse zipendinga ko tumushyire basa kanyoroshe ariko by the way nta kibazo n'abanditsi bazo baba bahari byanga byemera nk'umuntu witwa Music Machine bari aba bino bintu byanga byemera yagutama n'aka gospel durasigaye yikorera gospel arire byasanga ibyitsi byose ari ubusa abikubwiye nyamara bose kwanga kunyumva ibyitsi byose ari ubusa uri kumva reka mpamagare Santana nimba ari ku murongo numve Ogwan arimo arakora rebranding ya studio ye byiza cyane numve uko ameze mbere yuko ngusezerera kugira ngo umve ko nabandi kukubeshya ari ukuntu mba nagize gutya kabisa aha katurebe aha okay numva ari ku murongo let me check numva atari kwitaba Alo? Sos? Yo. Alo? Alo. Sos iwe? Yo, ndakumva. Meze gute me brother? Fresh, fresh. Umva se? Yo. Ndi mu kiganiro mwana ndi mu ndi mu interview uri kumva? Rero imbere yanjye mfite wa mwana witwa Ange. Alo? Oui alo. Abantu bari kukumva wa mugabo we. Va mu ishansi. Uri mihanda. Nagira ngo umuvugishire nabonye muri commentaires zanjye wamaze kumwemerera kwa mukore indirimbo bivuze ko nka promo umuntu umproducer wamwumvisha umva ko aririmba umva ko yari umu yava mu muhanzi. Yego as kuririmba numvise kizwitiza. Ah, se poco ya fresh kabisa. Nane se gukunze na ariko kuri aririmba indirimbo yabandi ni nahise numva ndiza amatsiko yo kumva abari kuririmba. Wow. Umvisha ari indirimbo yabandi umva giza amatsiko yo kunya ari indirimbo ye. Yego yego. And Alo. Ategura indirimbo yanditse neza naza muri studio nago uzamwishyuza. Nicyo nshaka kumva. Oya oya nta kumwishyuza njye nakunze impano ye. Wakunze impano ye nago uzamwishyuza. Yego yego. Oh. Aba. Nazo kama tsiko. Yego. Weme indirimbo zingahe? Nemere indirimbo imwe ya mbere yo kugira ngo at least numve like uburyo azaperforminga nakora neza tuzakomeza tunamufasha. Muzakomeza munamufashe nakora neza. Yego. Kamugumwe umwe bimwibwirire sha Santa. Batazajya bagira ngo ngiye ubumbeshye. Akira telefone. Allo? Oui, allo Ange. So va, mumeze mute? Tumeze neza. Yego. Nishimiye kuvugana nawe. Mumeze mute se Ange, meze neza, urongo meze. Ah, ndishimye cyane, meze neza. Yego. Kabisa trapa neza kandi bizeko
uzaye kora neza aririmba neza nibigenda neza uzamura nandi mahirwe n'icyiciro zikurikira ngira ngo urabize ko nje na Irene ibintu twagiyemo nabo bijya byaka. Yego, wow, merci, urakoze cyane. God bless you, murakoze cyane. Amba amba ba ba bigenze bite? Bigenze nka gute? Bishimye cyane. Yeah, yeah. Itwa producer Santana ati nge nakwemera indirimbo nibikunda uzaza uri tayari uyikore iwanjye nyigukorere nago nzakwishyuza. Merci, arakoze cyane. Imana imuhe umugisha kandi namwe special nyine nshimye Imana ko yabakoresheje. Imana ijye ibagura buri munsi ibahe ibyo mwifuza byose. Ndizera ko bizagenda neza, ndabizi ndabyizeye hamwe n'Imana birashoboka. Ha, urumva ko nibyo nakubwiraga umuntu atanga icyo afite. Santana we ko ari ni producer akora indirimbo nibisanzwe akwemere kugukora indirimbo n'abandi mu mwemeye byo mushaka mu bimuhe umwana ubuzima buhinduke. Uyu munsi akora ubusekirite. I want him na ko I want her ko ejo mubona yasubiye mu ishuri harya nyibutsa mu kizamini cya leta bafite nako kucyuzuza n'amanota angahe? 73. Wabuze angahe gucyuzuze? Urumva nagize 52. Ubura kugira ngo ukuzuze kose ugapfuke wabuze amanota angahe? Kubera ibyishimo ntabwo ndumva n'umutwanze gukora wabuze 18. Yego, ndi kubibona, ni kubibona ibintu byose byagucanze. Wabuze 18 ngo uzuze ikizamini cya leta kubera covid bakwima buruse ujya kwikorera ubusekirite. Hari igihe rero hariya wagiye ku muryango w'ubusekirite ariho Imana yarashyize amahirwe yawe ukabona ibintu byose nk'aho ari bibi. Thank you so much. Reka mbashimire mwarebyaga ino show. Nizere ko iyo ubutana izaba iri very excited. Iyo uyu munsi nge yanejeje cyane. Ni umwana ni n'ubwa mbere akoze ikiganiro, ubwa mbere uhuye itangazamakuru byaga byemera byanakugwenda bibona. Yarigusanye nabaciye mu ijambo. N'ubundi nushaka aricemo ko ritakorotiriye se jambo ryanjye hari nta gipangu kiriho ritambuke mo umwana wanjye nushaka uri kandagira imvuga nkoresha uzi umwari w'umuhanga wamenye no kuvuga social media. Yeah, kuri Instagram amwita inzu ukiri muto kuri Instagram nkoresha Siniya Mwiza Ange. Vuga gake gake social media zawe ngo ni Instagram. Yego, nkoresha Siniya Mwiza. Yego, Ange. Siniya Mwiza Ange. Ange Instagram. Yes. Kuri Facebook. Yego. Ni Siniya Mwiza n'ubundi Ange. Yego, Ange. Kuri TikTok Siniya Mwiza. Na TikTok ura TikToking. Yego, yego. Sine ya Mwiza Ange. Na kuri Twitter? Cyana gutwiringa sha. Ntabwo twiringa. You not twiringa. Not twiringa na. Yego, nizo ukoresha zonyine? Yeah, nizo nkoresha. Bantu bagende bagufollowing. Yeah. Imana kandi guha umugisha. Yes. Very nice. Ndagushimiye. Merci, namwe murakoze cyane. Yego, yego. Komeza ugire ibihe byiza kandi God bless you. N'imbere hawe hazabe heza. Merci namwe. Yeah.